Ndabasuhuje yimwe mbaye nikaze bifuje igitondo cyiza mugenda tubana umunsi ku wundi tuganira ku makuru atandukanye ahubwo myidagaduro mu gihugu cy'u Rwanda. Nitwa Romeo Janvier kumwe na Alpha Rwibutso by'akakanje kananye yanganisha imiryango yabuze ababo kuri uyu munsi, reka nanjye yanganisha imiryango imaze imisi mu bihe by'akabaro byo kubura ababo, nibihe bigoye kumenyera, nibihe bigoye kwakirwa, nibihe abigoye kwiyumvisha ko ari muri iyo situation bitewe no kuba umuntu yaba yabuze uwo yakundaga kandi cyane byimazeyo. Ni inkuru ibabaje cyane y'umunyarwandakazi wabaga muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika witabye Imana, aho bivuga ko yasanzwe mu modoka yapfuye urupfu rutunguranye. Ni inkuru yabaje bagiye batandukanyemo n'abahanzi bakomeye, dore ko uyu mukobwa yari afite izina rikomeye cyane mu myidagaduro iwacu imbere mu gihugu cy'u Rwanda, by'umwihariko aho yakoraga umwuga wo kumurika imideli. Arufanda kuramukije cyane. Nanjye ndakwikirije. Ni munyemerere nifashishe inkuru yanditswe n'ikinyamakuru inyarwanda.com muri rusange ngicemo ubundi mbabwire ibindi nabashiye kumenya biri inyuma, by'umwihariko kuri uyu munyarwandakazi Neema witabye Imana azize urupfu rutunguranye, naho yaguye n'ubundi mu modoka yararimo, aho umuryango we basanze yitabye Imana. Yarwana ndetse inkuru igira iti umunyarwandakazi akaba umunyamideli wari umaze kubaka izina ku isi, Neema Jeanine Ngerero yasanzwe mu modoka yapfuye. Ni ku mugoroba kuri uyu wa mbere ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye hatangiye gucicikana amafoto n'amashusho ya Neema bamwifuriza iruhuko ridashira. Abantu benshi batandukanye bahise batangira gutungurwa n'ibiri kuba, kugeza ubwo inyarwanda twamenyesha inkuru yatangiye gushaka amakuru y'uyu munyamideli n'icyamwishe. Mu kiganiro inyarwanda.com mu kiganiro inyarwanda.com yegeranye na bamwe mu bazwi mu myidagaduro ndetse barimo inshuti z'uyu mukobwa, bavuze yuko yasanzwe mu modoka yapfuye. Aganira n'inyarwanda, umufotozi kabuhariwe Manzi Felix Sebihogo yavuze ko yabwiwe na bene wabo ko Neema bamusanze mu modoka yapfuye. Mu magambo yati, yego Neema yapfuye, nanjye sindamenya amakuru yose neza. Umukuze we yambwiye ko bamusanze mu modoka yapfuye, gusa nawe yise ankupa, yarababaye cyane. Uyu mukobwa wari uherutse mu Rwanda mu gihe gishize, yari umwe mu bakunzwe cyane imbere mu gisata cy'imyidagaduro bitewe n'uburyo yari amaze kukizamurira izina. Mu busanzwe uyu mukobwa yaratuye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, gusa bitewe n'akazi ko kumurika imideli yari afite mu makampani akomeye yajyaga mu bihugu bigiye bitandukanye bigize iyi si dutuye. Umuhanzi Kenny Soul Okama ndetse n'abandi ni bamwe mu bari baziranye na Neema, ndetse banashavuwe n'urupfu rwe. Mu butumwa banyujije ku mbuga nkoranyambaga binyujije kuri status ya WhatsApp, Kenny Soul yagize ati, warakoze Mana kudutiza Neema, yatubereye imfura, yatubereye umugisha, yatwigishije urukundo, ni yatubereye gito. Urakoze kumwisubiza kandi tuzi neza ko uzamutuza heza kurushaho asize. Icyubahiro gikomeze kibe icyawe kuko uri Imana ishobora byose. Rest in peace Ngerero, tuzagukumbura. Ukama nawe yagize ati, yari mwiza imbere n'inyuma, Neema sindiyumvisha uburyo udusize, Allah agutuze aheza muri rusange. Namakuru menshi aramenyekana ku cyaba kishe uyu munyarwandakazi Neema cyangwa se uyu munyamideli, usibye kuba bazi yuko yaba yaguye mu modoka, by'umwihariko ntibazi ngo yishwe n'iki cyangwa iki ngiki. Ibivugwa nuko yapfuye urupfu rutunguranye. Ni inkuru y'akabaro cyane mu myidagaduro mu gihugu cy'u Rwanda. Ni ukwezi navuga ngo kwa 9 kwa 10 kudatangiye neza, intangiriro y'ukwezi kwa 9 navuga ko ari ukwezi kutabaye kwiza, by'umwihariko mu myidagaduro hano mu gihugu cy'u Rwanda, cyane cyane by'umwihariko mu bakoresha imbuga nkoranyambaga cyangwa se mu bakora ibyo kumurika imideli muri rusange. Barashavuye cyane kandi birumvikana. Ntabwo ari uyu munyarwandakazi gusa, mbere y'uko wenda ngira ubwo ma ijambo Alpha nawe akagira icyo atubwira, ahubwo nanabyutse mu gitondo mbona status ya WhatsApp y'uwitwa Jihad nayo iriho
amagambo akomeye yuje akabaro ndetse n'agahinda, by'umwihariko bitewe n'inkuru y'akabaro nawe yamuramukiye mu maso muri rusange. Ni foto ni umusore ukiri muto cyane nk'uko bigaragarira amaso mu myaka, naho Jihad yafashe ifoto ye yandika agira ati biranze, ati nagerageje kwifata byanze sha, ati Amerika, ati ngo nanze kugupostinga kubera unsumba, ngo ni ishyari nagize, ngo basi nzaze unkorere ka kofi tuzareshye yo, ngo nzagabanye n'umunwa. Amerika sha uragiye kweri, oh la la la. Reka mbaze abantu bo mu Gitega. Iyi ni post yashyize ku isaha y'isa 5:12 z'ijoro, ubwo ni hafi mu rukerera, nyuma y'iminota itari myinshi Jihad nyuma y'iminota igira muri 5 yonyine Jihad itongera postinga ifoto y'uyu musore Amerika cyangwa se Amerika, bitewe wenda nuko umuntu ayiprononsa, yandika agira ati bye Amerika, nyagasani akubabarire aho wakoshereje nk'umuntu kandi aguherekeze, Imana yorohereze umuryango inshuti kuko wowe yamaze kukorohereza Amerika. Bye, tugomba kwakira igeno rya nyagasani nubwo bigoye bigoye yakwisubije, ntacyo twabikoraho, igendere. Apostinga poste ahagana saa 9:32 yatumye mbona ko ubuzima turimo, nubwo ndumwe mu bantu batajya bemera yuko uyu muntu apfuye abagiye heza, ariko nabashije kubona yuko iyo umuntu apfuye abasize agahinda gakomeye cyane, abari kuri iyi si kuruta wenda we uko yarameze. Jaden agira ati wallahi agahinda kanyishe, ati kanyiciye ku ntebe nicaye ntekereza ukuntu umuntu apfuye, ati akuntu umuntu apfuye mwahoze museka, numva nigiye we next. Nanjye ubwanjye Alpha suko kubeshya, ubuzima turimo buri gutuma ngiyewe ubwanjye mbona ko isaha ku yindi nshobora kuba ukurikiyeho, kubera ko ubuzima bwanyeretse ko butari fair. Iyi si turimo yanyeretse ko itari fair. Donc sinzi uko nabivuga, navuga ko nta kintu na kimwe cyiza on myself nigeze mbonera muri ubu buzima, cyane cyane ku bijyanye n'imerere ya muntu. Reka mbere kuri uyu mukobwa Neema yihiririnze aba mu rugamba rw'imyidagaduro, araruhirimbanira bikomeye cyane, ariko kugeza amagingo aya ngaya aho yarageze atangiye gusarura imbuto z'ibyo yabibye, ibaye n'ibi ngibi. Ni buzima nyabaki turi kudiringa nabwo. Noneho ikintu cyobaje kigoranye muri iyi minsi harimo gupfa abana bato cyane. Ariko nta muntu ugenewe gupfa, ushobora ariyo umuntu asaza, abasaje cyane, ashaje cyane, ukareka kuvuga ati umuntu upfa tukavuga ati wenda yegaragiye, ariko nta kibazo yaragereranyije. Akuguze kumva umuntu imyaka 23-24 umuntu w'igitangira gufatisha ubuzima, niho bari gupfa muri iyi minsi. Ni ibintu bibabaje kandi noneho bari gupfa impfu zitunguranye. Bari n'ubu nitwaye twamenya amakuru neza, ariko nyine urumva ni ibintu byatunguranye. Donc kuba umuntu ari mu modoka bivuze yuko aba ari fresh, aba ameze neza. Niyo mashaka kujya kurivura agatwara, akaba yabasha gutwara imodoka atanagonzwe. Bisobanuye ko tubizi niba yagonzwe wenda cyakoze accident. Oya, yaba yakoze accident yagonzwe byari kuba ko yazimanuka, yasanzwe mu modoka yapfuye. That's why bari kuvuga yuko yabaze urupfu rutunguranye. Ubuzima turimo umuzi ari igihe umuntu avuga ngo barakwigisha iki, ariko cyangwa ngo niye somo wakuramo ry'ubuzima, ugasanga icyo gusomera muri ubu buzima kiragoye cyane, kuko burasa nk'ubudahari n'ubundi. Yari umwana muto
sinawe gusa ndetse n'uyu wundi nawe Amerika bari abana bato bafite ahazaza, bari abana bato igihugu gitizemo umusaruro cyane. Neema yari umwana muto utangiye kuzamura ibendera ry'igihugu. Nabonye hari agence yakoreragamo, ni agence nabonye yo muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, nabonye yitwa ni women's what. Iyo agence uyu Neema yari intumwa nziza muri iyo agence y'umuderi yitwa women management yakoragamo n'ubundi ibijyanye no kumurika imideri. Yari intumwa nziza y'iyi agence by'umwihariko mu bijyanye no kumurika iyo mideri, bitewe na post zigiye zitandukanye nagiye mbona kuri social media cyangwa se nagiye mbona kuri Instagram y'iyi agence. Bivuze iki? Bivuze agaciro gakomeye cyane yari afite mu ruganda rw'imideri, cyane cyane yarafitiye n'u Rwanda n'ubundi muri rusange. Yari umuntu donc wa wundi ushobora kuvuga ngo uyu muntu azaba icyitegererezo ku bandi, right? Uyu muntu azabera icyitegererezo ku bandi. Uyu muntu nimba hari umunyamideri runaka ukora iyo mideri, donc hari undi nawe azareba akavuga ati hari umunyamideri w'umunyarwandakazi wakoze ibintu birasucceedinga bigenda neza. Ariko right now nyine nibyo by'isi, ni iby'isi, ni ubuzima tumaze igihe turi mu bihe bibi bigoye cyane. Buriya impamvu nibyo Alpha yakomojeho cyane, buriya impamvu ubona abantu barira bakabara cyane ntago ari uko nyine umuntu aba yapfuye gutyo, ahubwo ni ukwibaza ngo apfuye angana ate, apfuye azize iki, bigenze gute kugira ngo uyu muntu apfe. Hari umuntu twigeze kuganira ni papa mukuru, arambwira ngo hari igice kimwe hano mu Rwanda iyo hapfaga umuntu ushaje babagaga ikimasa bakakirya. Mu gihe iyo hapfaga umwana bamaraga igihe kinini kurya inyama ari nk'umuziro. Yego. Impamvu ni iyihe rero? Nuko uwo muntu ugiye byibura agiye hari legacies runaka asize kandi agendeye igihe. Wa mwana ugiye hakiri kare agiye hari ibyo atarabreedinga kandi akeneye kubaka on him or herself. That's why usanga nyine inkuru nk'iyi ngiyi gukora ku mutima w'abantu biba biri ngombwa cyane, kabone n'ubwo umuntu waba utamuzi cyane. Ntabwo ngenda ari muzi, by the way, nura mutipe ntabwo nemuzi rega postinze. Ariko donc iyo mbonye umuntu turi mu myaka imwe mu daje ingana yapfuye, guys, seriously bituma nanjye nanga ubuzima. Je bintera n'ubwo ubwo buranyica nkababara nkanga ubuzima, nkumva ko ejo n'ejo bundi ari mu minsi yashize narebye urupfu rwa Blavandi. Rwari rumaze imisi rwarishize igihe gito rukurikiye n'urwa Jay Polly, nawe ni umujene. Harashize imisi yapfuye undi ejo bundi yitabye Imana, umuramyikazi Gisele. Namaze imisi nicara mvuga nti ubundi ndakorera iki? Namaze imisi gukora byananiye, kuko numvaga ko nimba Gisele agiye nanjye nshobora kugenda. Ariko kubw'Imana nabonye ko nta urusimbuka rwamubonye, kandi buri wese saa iragira. Ejo nigira nzahagenda, narufa azapfa, nundi azapfa. Tugerageze nyine kuba muri ubwo buzima twiteguye, niho abakristo baturushiriza bakadusaba kuba muri ubu buzima turi mu bubi, ariko tukabamo tugeze gute? Twiteguye ko iteka ikintu kibi kizaba. Twiteguye iki? Twiteguye ko iteka abera bazataha. Twiteguye buri kimwe cyose yuko kigomba kuzagenda mu murongo muzima. So munyemerere dufate umugongo umuryango wa nyakwigendera muri rusange,
by'umwihariko ndetse tunafate mu mugongo nyine inshuti n'abavandimwe birumvikana cyane, dukomeze burimo wese washenguwe n'urupfu yaba urw'abangaba ndetse n'urugabo mu muryango cyangwa se inshuti ziri ku ruhande. niyo turimo no kubyihanganira. uyu munsi bigenda neza ejo ukasanga byagenze nabi. Gere twere mu janvier kumwe na Alpha Rwibutso, chaîne ya YouTube na Musimi TV. Bye, muhabwe umugisha.